Ese wigeze wibaza impamvu hari abantu bakora ibintu runaka bakabikora babikunze, iyo bafite umunaniro bakumva bakomeza kubikora, ndetse rimwe na rimwe bakabikora batitaye ngo bazabahemba cyangwa ntibazabahemba, ariko bakumva bakomeza gukora ako kazi niyo kaba katabahemba neza. Uzi impamvu ituma bakomeza gukora ntibacike intege? Nuko baba bafite umuhamagaro. Ndabizi hari umuntu wese yibaza ngo ese umuhamagaro ni iki? Niba nawe ukunda kwibaza iki kibazo ukakiburira igisubizo, tera agatebe tugendane ijambo ku rindi, kuko iyi video niwe yakorewe. Icyo sabwa ni kudasimbuka ijambo na rimwe muri iyi nkuru tugiye kubagezaho, bityo ubashe gusobanukirwa byimbitse icyo umuhamagaro ari cyo, uko wamenya umuhamagaro wawe n'uburyo wakoresha umuhamagaro wawe ukagera kuri byinshi. Byose tugenda twifashisha ibyanditswe n'abahanga mu bitabo bitandukanye. Mbere ya byose reka mbanze nguhe ikaze kuri channel yacu, aho tuganira ku nzira zatuma umuntu abasha kuba igihangange n'umukire binyuze mu busesenguzi tubakorera ku byavuzwe cyangwa byanditswe n'abahanga. Niba rugaro rugeze hano, kora subscribe, tujye twibanira muri ibi biganiro bitera imbaraga bikagufungura amaso y'umutima. Umuhamagaro rero ni uburyohe wumva muri wowe ubwawe bugusunikira gukora ikintu runaka, kumva ari nk'inshingano zawe kumva wakora icyo kintu cyangwa akazi runaka. Ni nk'ijwi riza imbere muri wowe rikaguhatira gukora ikintu runaka ndetse rikakubuza amahoro. Ijwi rivuga riti iki ni cyo ugomba gukora, icyo cyakuremewe. Haha ni muri wowe wumva ugomba kwigisha niyo waba utarabyize, ukumva ugomba kubikora. Ukumva ugomba gukina umukino runaka, kuvura abantu, kuririmba, kujya mu gisirikare n'ibindi byinshi, kandi igihe cyose utarakora ibyo wifuza gukora ukumva ryajwi nta mahoro riguha. Ukumva ugomba gufasha abakene, utabikora cyangwa wabura icyo kubafashisha ukumva nta mahoro ufite. Ukumva ugomba kwandika ibitabo cyangwa gusengera abandi n'ibindi, kandi utabikora ukabura amahoro muri wowe. Iyo ufite umuhamagaro rero, ibyo byose twavuze n'ibindi tutarondoye ubikora utitaye ku bihembo, ku bukomere bwabyo n'izindi nzitizi zose wahura nazo mu gihe utangiye kubikora. Kuko umutima wawe ikiba kigushishikaje ni uguharanira impinduka ku isi, wabihemberwa cyangwa ntubihemberwa. Ese wowe wari wumva ushishikajwe no gukora umwuga runaka kabone niyo waba ukorera ubuntu? Wari wiyumvamo ufasha abantu runaka utitaye ko bazakwitura? Ibyo wiyumvamo ko wakora bikakubuza amahoro ndetse ukumva wanabipfira kandi nta yindi nyungu utegereje, uwo ni umuhamagaro wawe. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza umuhamagaro wawe, hari ibintu 7 ugomba kwitaho, ari nabyo bigufasha kumenya icyo uhamagariwe gukora ku isi. Ibi nibyo twabahitiyemo. Icya mbere, ukunda ibyo ukora nta gahato. Iyo ufite umuhamagaro mu kazi kawe, ntukenera uwo kwibutsa cyangwa uwo gusunika ngo ubikore, nturindira ko bakubwiriza. Icya kabiri, ubona ibyo ukora bifite umumaro ku bandi. Umuhamagaro si ibintu bikugirira akamaro gusa wowe ubwawe, ahubwo ni igikorwa gifasha abandi, kigahindura ubuzima bwabo, haba mu buvuzi, uburezi, ubuhanzi, ubuvugabutumwa n'ibindi. Niba uvura abantu ukabona barakwishimiye kandi ukabona ubuvuzi ubaha bukiza indwara zabo, jya umenya ko uwo ari umuhamagaro wawe. Kimwe no kwigisha, kuririmba n'indi myuga itandukanye, niba uyikora wikunze ukabona abantu barabyishimiye kandi ikabagirira akamaro, nta kabuza uzamenye ko ufite umuhamagaro muri uwo mwuga. Icya gatatu, mu kazi ukora nturambirwa. Uhagarara wemye niyo waba unaniwe, niyo abandi bacika intege urakomeza. Niyo urwura n'ibigeragezo mu kazi kawe ntukareka, ahubwo muri wowe uhorana icyizere ko byanze bikunze hari igihe ibigeragezo bizashira. Niba ujya wiyumva utyo mu kazi, nta kabuza ako kazi kaba gahuye n'umuhamagaro wawe. Niba haba hari abantu bari kuguca intege ukavemo, ariko wowe ukumva utakareka. Icya kane, uhora wifuza kwiga no gukora ubushakashatsi ku mwuga runaka ukora cyangwa wifuza gukora. Muri wowe uhora wifuza kuba mwiza kurushaho. Ujya mu mahugurwa, ugasoma ibitabo, byose ukabikora ugamije kwiyungura ubumenyi mu mwuga runaka kandi nta yindi nyungu wumva utegereje. Iyo wiyumva gutyo cyangwa iyo ugenze utyo, uba ufite umuhamagaro muri iki kintu, uhora unyotewe no kukimenya byimbitse. Icya gatanu, ntumeze nk'abandi mu mitekerereze no mu bikorere mu kazi muhuriramo. Ufite umuhamagaro mu kazi arimo cyangwa yifuza gukora, ahora afite udushya, ahora iteka ashaka guhanga ibishya. Niba uri umuhanzi, uhora wumva ushishikajwe no gukora igihangano gishya. Niba uri umukinnyi, uhora ukora imyitozo niyo nta mutoza uri kubigushishikariza uhari.
niyo abantu baba bari kuguca intege ko utabishoboye, wowe ntucika intege zo gukora imyitozo kuko wowe uba wumva uryohewe iyo uri kubikora. Icyo nicyo twita umuhamagaro. Icya gatandatu, ntukora akazi kawe ugamije gushimwa cyangwa guhembwa. Iyo ufite umuhamagaro mu kazi kawe ukorana ubwitange, kandi ushobora kuba wakora imyaka myinshi udahabwa amafaranga menshi, ariko ntureke ako kazi kandi ubizi ko hari ahandi wajya ugahembwa menshi. Ahubwo ako kazi urimo iyo uri kugakora uba wumva uryohewe, uba wumva ari nk'inshingano yawe. Hari n'icyo kintu cya karindwi mu byo twabahitemo kikwereka ko ufite umuhamagaro mu byo uri gukora. Ese hari ikintu ujya wumva wakora utagikora ukumva nta mahoro wifitemo, kandi ubona ko hari icyo cyafasha mu guhindura isi ikarushaho kuba nziza? Icyo kintu rero nicyo umuhamagaro wawe. Wizuyaza, tangira ugishyire mu bikorwa, cyangwa niba waragitangiye gumamo, kuko nugikomeza uzahindura isi nawe wumirwe. Hari ingero zitandukanye zagiye zitangwa n'abahanga, byaba mu bitabo banditse, imbwirwaruhame bakoze, cyangwa inama batanze ku buryo wabasha kuvumbura neza umuhamagaro wawe, ndetse n'imyitozo wakora kugira ngo umenye umuhamagaro wawe. Urugero, nk'igihe utangiye kwibaza ibibazo ku buzima bwawe. Umuvugabutumwa Pastor Rick Warren mu gitabo cye The Purpose Driven Life avuga ko umuntu atangira gusobanukirwa umuhamagaro we igihe ahagaritse kubaho gusa atazi ikimubeshejeho, ahubwo agatangira kwibaza impamvu yahawe ubuzima afite. Atanga inama avuga ati, niba ushaka kwimenya no kumenya umuhamagaro wawe, jya wibaza uti, niki cyatumye mvuka? Niki nshobora gukora neza kandi kigirira abandi akamaro? N'ibindi. Hari undi muhanga nawe watanze urugero ati, igihe ugize ikintu kigukora ku mutima ku buryo udashobora kubona imbaraga zo kukirengagiza ngo ntugikore, aho uba uri gukururwa n'umuhamagaro wawe. Uyu mwanditsi witwa Frederick avuga ko umuhamagaro wawe ari aho ibyishimo byawe bikomeye bihurira no gukemura ibibazo by'isi cyangwa agahinda n'amarira y'isi. Atanga inama ko ukwiye kujya ukora ubushakashatsi ukamenya ibibazo by'abantu cyangwa by'isi muri rusange, ibyo wumva biguteye agahinda, ndetse ukumva wifuza gutanga igisubizo kuri byo. Byanze bikunze ibyo bintu biba bifitanye isano n'icyo uhamagariwe gukora. Umuhamagaro wawe uba ushingiye mu bikorwa byose byo gutabara isi n'imbabare igihe uteye ityo. Umwanditsi witwa Parker Palmer yanditse ngo, igihe usubiza amaso inyuma ukareba ibintu wabayemo, ukabibonamo igisubizo cyahinduye isi, nureba neza uzasanga ibyinshi byari bijyanye n'umuhamagaro wawe. Uyu mwanditsi mu gitabo yise Reka ubuzima bwawe bwivugire avuga ko umuntu akwiye kwitonda akareba ubuzima bwe, amateka ye, ibyamushimishije n'ibyamubabaje, kuko muri ibyo hahisemo umuhamagaro we. Atanga inama agira ati, andika ibihe 5 by'ingenzi mu buzima bwawe byaguhinduriye ubuzima. Reba niba hari isano hagati y'ibyo bihe n'icyo wumva wakora ku isi utagamije inyungu. Nukomeza gukora uwo mwitozo uzasobanukirwa umuhamagaro wawe. Undi mwanditsi witwa Simon mu gitabo yanditse yise Tangira wibaza impamvu avuga ko igihe abandi batangiye kukubwira ko ufite impano mu kintu runaka, udakwiye kwirengagiza ibyo bakubwira. Ahubwo tangira kureba impamvu ushobora kuba ukora ibyo bintu neza, ibyo abandi bakomeza kugushimagiza ko ufitemo impano idasanzwe, ndetse ko bakubonaho ubuhanga budasanzwe. Uyu mwanditsi atanga inama agira ati, ita cyane kuri ibyo bitekerezo by'inshuti, abo mukorana n'umuryango bahora bakubwira kenshi bati wowe uba mwiza muri iki kintu, uri umuhanga mu gutwara imodoka, uri umuhanga mu kuvura, uri umuhanga mu gukina n'ibindi. Niba ibyo bakubwira ariko biri kandi ukaba ubikora kuko bikunze, utabikora ku gahato cyangwa izindi nyungu zigukurura, byanze bikunze uba uri gukora ibijyanye n'umuhamagaro wawe. Urundi rugero rwakwereka umuhamagaro wawe ni nk'igihe utangiye kugerageza ibintu bitandukanye, ukabona hari ibiri gukunda ku buryo bwihuse kandi ukumva bikuryoheye. Ibyo ukora bigasa nk'ibiri kwikora, byanze bikunze biba bifitanye isano n'umuhamagaro wawe, nk'uko umwanditsi Elizabeth Gilbert wanditse igitabo Big Magic abivuga. Uyu mwanditsi avuga ko umuhamagaro udakunda guhita wigaragaza kuri bamwe, ahubwo ugenda umenyekana gahoro gahoro uko umuntu akomeza kugerageza ibintu bitandukanye. Atanga inama agira ati, ntutegereze ko umuhamagaro wawe uzaza nk'ijwi rikomeye rikuvugiramo nk'uko wakumva ijwi ry'umuntu risanzwe. Ahubwo ugerageza ibikorwa bitandukanye nko kwandika, gufasha, gukora siporo, ubucuruzi, ubuhanzi n'ibindi, maze urebe icyo gukurura mu mutima, icyo wumva kikuryoheye kugikora, icyo wumva wakora udakuruwe n'inyungu kiguha, ahubwo ukuruwe n'urukundo gikunze. Icyo nicyo cyo.
ati rero ntiwamenya umuhamagaro wawe mu munsi umwe, ariko ushobora gutangira kuwusobanukirwa buri munsi. Ni urugendo. Ibuka ko hari ibyo wakunze kuva ukiri umwana. Hari ibintu ugira ishyaka ryabyo kandi ukabikorana akanyamuneza. Hari aho ubushobozi bwawe bukora neza ku kibazo runaka cy'abandi. Ibi byose nibyo bigenda bikwereka umuhamagaro wawe. Kumenya umuhamagaro wawe rero ni imwe mu nzira z'agaciro zo kubaho ubuzima bufite intego, icyerekezo n'icyizere. Iyo umaze kumenya icyo uhamagariwe gukora ku isi, bituma impano yawe, inyota yawe n'inzozi zawe byose bijya mu murongo umwe. Ukurikira umuhamagaro wawe bigufasha guharanira iterambere ry'umutima n'umubiri, bikaguha imbaraga zo guhangana n'ibigeragezo, kandi bikagufasha gusiga umurage mwiza ku isi. Kumenya umuhamagaro wawe kandi bituma ugira amahoro yo mu mutima n'ibyishimo mu byo ukora buri munsi. Ubyaza umusaruro impano zawe ukagera ku ntsinzi ifatika. Uba igisubizo ku kibazo runaka mu muryango cyangwa sosiyete. Wubaka izina, ukagira umurongo uhamye mu buzima bwawe. Bityo rero ukwiye gufata umwanya wo kwitekerezaho birambuye, gusenga cyane kugira ngo Imana ikumurikire ubashe kumenya umuhamagaro wawe, kubaza abandi uko bakubona no kugerageza ibintu bitandukanye kugira ngo umenye umuhamagaro wawe neza. Iyo umaze kuwumenya ujye uwukurikira n'umutima wawe wose, kuko niho uzasanga ubuzima bufite ibisobanuro bya nyabyo kuri wowe. Ari nako tugera ku musozo. Tunagushimira wewe wabanye natwe muri iri somo ryo kwimenya, kwisobanukirwa no kumenya umuhamagaro wacu. Niba wakunze iri somo, kora kuri like utwereke. Niba kandi hari icyo ryagufashije, kora share urisangize inshuti zawe. Kandi ntugende udakoze subscribe niba utarayikora, kandi no kunzogera kugira ngo utazajya ukikwa n'ibiganiro by'ubwenge binyura hano. Bye bye.